baje ubwo ni ukuvuga ngo bari baje kwiganzura nta no guca ku ruhande nicyo bashaka. Urakoze cyane, ndetse biranagaragarira no mu nzego z'ubutegetsi. Hari urutonde rujya rusohoka bakerekana abategetsi bakuru bakomeye mu Rwanda, ugasanga nk'uko bivuga ni ubutegetsi bashakaga, ntabwo hari harimo kugabana, kugira ngo abanyarwanda basanze mu gihugu basangire ubutegetsi n'abavuye hanze. Ugiye kureba ugasanga mu nzego za gisirikare, mu myanya ikomeye, mu bigo bya leta bikomeye, bihemba neza, bifite ubuzima bwiza, usanga nyine ari abo bavuye hanze. Abandi banyarwanda bari mu Rwanda imbere, ugasanga nta muntu n'umwe urimo cyangwa n'urimo akaba ari uw'intica ntikize, nayo itagira ijambo muri ibyo ngibyo. Twarabibonye kenshi, tubona uburyo abantu baba bari muri minisiteri ariko bamuhekesheje inyonjo yo kugira ngo ajye yigisha akazi, noneho namara kukamenya ya nyonjo ifate inzira iyobore wa wundi bamwigizeyo uko babishaka. Nguko uko ibintu byagenze. Ubwo rero turakomeje urugendo, turakomeje. Ubuzima bwari mu Rwanda tubuvuyemo, twinjiye mu ntambara. Intambara yagiye isiga ibintu byinshi cyane byerekana ko inkotanyi uburyo zarwanyira ntambara zirwana n'ingabo za Habyarimana yabaye intambara mbi cyane. Njya mbivuga nkavuga nti intambara itarigeze yamaze imyaka 4, wajya gushaka imfungwa z'intambara ukabura umuntu n'umwe, cyangwa bakakubwira ngo ntazabayeho. Ubuse abantu barwanaga intambara itagira imfungwa, ni ukuvuga ngo uwo mwahuraga wese waricaga, nta gihumeka na kimwe cyagombaga gusigara kuri urwo rugamba. Iyo rero yabaye intambara mbi cyane, yasize noneho ihekuye u Rwanda, ibyara jenoside, ibyara ubwicanyi, ibyara ibintu byinshi. Iyo ntambara rero ndumva tutari buyijyemo cyane, gusa ikigaragara cyo iri muri bimwe byatumye dutakaza bwa bumwe bw'abanyarwanda, bitewe n'uburyo yarwanywe, bitewe n'uburyo yabayeho, bitewe n'uburyo abanyarwanda bagiye bayumva cyangwa bayibona. Rero intambara irarangiye, guverinoma igiyeho, abanyarwanda bariruhutsa, baravuga bati noneho wenda u Rwanda rwasubira muri bwa bumwe nk'uko inkotanyi zaje zibwigisha. Madamu Marie Jeanne, ese indoto y'abanyarwanda ndetse n'inzozi z'ibyo FPR yizezaga abanyarwanda byagiye mu buryo, cyangwa byasubiye irudubi, cyangwa byabaye bibi cyane kurenzaho? Urakoze Jean Paul. Yewe wavuga amagambo azanabonekaho kabyaraho, ndagira ngo menya tuzatangira kwiga natwe guhimba amaterme yo gusobanura iby'inkotanyi. Indoto, intambara yiswe kwirangiye nta nubwo yigeze irangira mu by'ukuri. Tujye tuvugisha ibintu kuri, kuko abanyarwanda ntabwo bigeze bava mu ntambara kugeza n'uyu munsi. Ibyabaye rero bamaze kwitwa ko ngo bahagaritse jenoside, kuko niko babivugaga, nayo itarahagaze. Byabaye agatereranzamba. Njyewe ubwanjye ndavuga uko nabibonye, uko nabibonye rwose ni ibintu byambereye ikibazo, ku buryo njyewe nageze naho nibaza niba rwose igihugu kizongera kigasubirana. Kubera iki? Ikintu cya mbere nabonye dusubiye mu ngo n'ukuntu abantu bari bameze. Sinzi yenda namwe niba byarababayeho, yenda njyewe nari mfite umwihariko wanjye, ariko nkanjye nabaye nkuhawe akato, noneho mba nk'ababatwa bahabwaga akato, mba umubembe. Abantu urwikekwe no kwishishanya, no murabizi byakurikiyeho n'ukuntu abantu bagiye babeshyerana. Urabona ukuntu twatahutse ugasanga inzu y'umuntu bayigiyemo, cyangwa se ugasanga n'umuturanyi mwari kumwe. Nkanjye n'urugero rwanjye mvuga nk'Iremera, ugasanga umuturanyi mwari kumwe, abenshi twari hamwe nk'ibyumba, ariko ugasanga inzu yawe bayisahuye. Ubwo bumwe deja bwari bwarangiye gupfa. Abantu sinjye nayobewe ukuntu abantu babyitabiriye, kandi ukabona
abantu ntabwo banejejwe no kwishimira ko umuntu ariho. Njyewe hari umwana twiganye ntagiye nciye ku ruhande, ni akanegdote nshaka kubabwira. Njyewe natashye numva nishimiye namarigire ko ibyari byambayeho, ariko natashye mbona umuntu wese uriho twari dusanzwe tuziranye nkumva ndanezerewe. Ni ukuri nkamwakirana urugwiro, ntabwo icyo gihe nigeze nitindaho cyane ngo nitekerezeho. Ariko uko iminsi igenda ishira ndeba ukuntu igenda mpabwa akato, umuntu twari duturanye nta kibazo na kimwe, twarumva nayobewe ibyo ari byo, ntabwo n'uyu munsi ndabyumva. Ariko njyewe nagiye mfashwa nuko nageragaho nabibona gutyo nkikomereza urugendo rwanjye. Noneho nza kugeza igihe numva umuntu umwe aravuze ngo twarakoranaga, numva abwiye abantu, ni umuntu wabimbwiye ngo na Jeanne yagira ibyago se. Umva iryo jambo niryo ryatumye ntangira gutekereza, noneho nanjye ntangira kugira roho mbi. Urumva mu by'ukuri ubwo bumwe ntabwo bwarangiye kiriya gihe. Sinzi rwose kiriya kintu cyabaye, abanyarwanda bari bakwiye kuzicara bakigaya kuko ni ibintu twagizemo uruhare. Ntazagire ujya kubyitirira undi, nka bamwe njya numva bavuga ngo abazungu. Simbyemera. Nta muzungu waje kugutegeka ngo wice umuturanyi wawe, nta muzungu waje kukubwira ngo wice umuvandimwe wawe, ngo urebe umuntu ngo ntimuhuje wumve ko ufite uburenganzira bwo kumwica. Ibyo bintu nge numva abanyarwanda dukwiye kwigaya, buri wese ku rwego ariho, tukigaya pe, tukanisuzugura kuko twakoze ibintu biteye isoni, tujya kwisenya tukisenyera igihugu, none tukaba twandagaye ku isi yose. Ibyo ubwo bumwe ntabwo buzashoboka igihe cyose njyewe nawe Jean Paul nawe Felicite tuticaye ngo tuvuge ngo kuki hari ibyo twabonye. Hazagira umuntu uvuga ngo ntacyo yabonye. Ibyo twabonye ntitubyamagane hakiri kare, ngo tuvuge tuti nyamuneka ibi bintu ntibibaho. Cyane cyane ko noneho ya ntambara bavuga ngo bahagarika jenoside irangiye, abantu bavuga ko bari barokotse bagiye bagira umutima mubi, bakajya no kwicisha nabo batari baturanye. Ubwo ndaguha urugero nk'urwo wavuze ngo na Jeanne yagira ibyago. Uwo muntu ntitwari duturanye, ariko ashimishijwe ko banyiciye umugabo. Noneho hari n'undi wavuze, ndibuka nahuye na Gatete Policarpe ku Kicukiro kuri sitasiyo kwa Kagabo ukwezi kwa 8. Noneho njyewe rero nababwiza gukuna navuga nti Gatete inyenzi bene wanyu banyiciye umugabo. Uzi ukuntu yanshubije ngo ndakubwira ni mu kwezi kwa 8 ku 94. Urumva navuga nti Gatete inyenzi bene wanyu banyiciye umugabo. Uzi ukuntu yanshubije yarambwe ngo ubonye yaba ari we batwaraga. Oh my god. Iryo ni ijambo yararimbwe, nta kintu na kimwe nibagirwa. Mfite serivo mbi cyane, ibika ibitagira umumaro, hari mareresoma. Urumva urwo ni urugero nshaka kubwira nk'ijambo nk'iryo. Urumva sinari ntuye mu Kagarama ngo mwaraturanye na Gatete, gusa twari tuziranye. Urumva tuziranye nk'abantu bahuriraga mu bintu by'akazi, nta kintu. Haba njyewe narinzi ibintu babagamo by'inkotanyi, ibyo yenda bizabashije apa. Urumva n'ukuntu rwose njyewe nzi ibintu byinshi. Urumva ariko nkavuga nti koko nabyose nabwase buriya Gatete iriya jambo mbwiye. Urumva mbese abantu bipermese bubahutse ibintu mu by'ukuri biteye isoni. Ariyo mpamvu mbabwira ngo dukwiye kwigaya no kwisuzugura. Wewe n'ukuri njyewe numva umuntu nyamuntu akwiye kwigaya akisuzugura. Sinzi ikintu tugomba gukora kugira ngo twigaye kuko Imana ihoraho. Ni ibintu biteye ubwoba, nta magambo njye mbona kubivuga. Hari n'igihe ngeraho ikiniga kikamfata, ariko mu by'ukuri uruhare nitwe twarugize. Ntituzongere gutera abo dutera amabuye, ahubwo abantu baravuga ngo twakora iki kugira ngo twongere dusubirane bwa bumwe, kugira ngo twongere tuba abanyarwanda. Abo bose banaza kuduteranya, kuki tugomba kubatega amatwi tukemera tukaba ibikoresho by'ibibi aho kugira ngo tube ibikoresho by'ikizi. Iyo duhaguruka kiriya gihe njyewe yenda ucitse ku icumu, ari iryo ry'inkotanyi ari n'iryo ry'interahamwe, nka cya igihe twagarukaga mu gihugu, iyo tuvuga tuti ibi ntabwo ari byo, niba gutwarira umuturanyi uvuga uti nyamuneka ibi bintu ntibibaho, none se urushije iki za nterahamwe uri gutuka? Mu by'ukuri ubu barushije iki?
ngewe icyo ni ikibazo nibaza kandi umuntu wese agomba kwibaza. Nta muntu wari muri uriya Rwanda utarabonye amahano y'impande zose, ariko ubu noneho tugezaho bimbaye kuba bigiye kuba imyaka 30. Ibyo bintu bikemerwa, abantu bose bagaceceka, bakifata amapfubyi cyangwa se bakarebera cyangwa bakakora nk'izo za commentaire ngo twaje tuje ngo bazamara. Ngewe hari ujya ambwira ngo bazamara imyaka 400, nkamubwira nti se ninde muntu umara imyaka 400 ko n'ijana batayimara muri commentaire. Mu bantu bajya bakomata nk'ibyo nkunda gukomanta ngo bazamara imyaka 400, ntiyewe ntumenya nta numara imyaka 100 ngo mvujije ngo ni ingoma y'abatutsi. Navuga ntiyewe ninjije ni yumva ko izamara imyaka 400 kandi nta numara 100. Urumva mbese imyumvire nk'iyo ntaho ituganisha, ntabwo ari nanone bwa bumwe buzashoboka, uretse abagabo n'abagore b'intwari nka Kizito n'abariho bahaguruka muri iyi minsi bavuga bati ibi turabirambiwe. Nuko bishoboka, naho ubundi tugomba kwiga. Niyo mpamvu tuzajya dushyiraho ibiganiro nk'ibi. Yenda hari abantu bazajya batekereza bakavuga bati nyamara koko birashoboka ko abantu bashobora kongera kubana. Murakoze, ubwo turakomeza tuganire. Urakoze cyane, turimo turagenda tugana no ku musozo. Madamu Félicité, nagira ngo nkubaze nkawe, bajya bavuga ngo mu Kinyarwanda bavuga ngo ari mu gishigisha ntavura. Ubumwe bw'Abanyarwanda bwaje gusenywa nyine n'intambara, busenywa na jenoside, busenywa n'ibi byose Marie Jeanne arimo kuvuga. Aravuga ati ndetse n'ibisigisigi by'iyo ntambara byo jenoside byarushijeho gusenya ubwo bumwe, aho bamwe bihoreye, abandi bakarigisa abandi bakabona ubutegetsi bwari buriho icyo gihe butwara abantu ntibavuge. Mbese akavuga ati yewe n'ibisigisigi by'iyo ntambara n'iyo jenoside nabyo biri muri bimwe bituma n'ubwo bumwe bw'Abanyarwanda bukomeza kuba ingume. Aha rero ngewe ndagaruka nkubaza nti ubutegetsi bwari bugiyeho, kuko burya ikintu cyose kireba igihugu, kireba abaturage b'igihugu, ubutegetsi butakigizemo uruhare ntabwo gishobora kuba. Ndafata urugero nk'ira jenoside, iyo ubutegetsi butayigiramo uruhare ntabwo yari kuba. Iyo abasirikare, abapolisi, abaserire, abakonseye bahagurukira bose kurwanya iriya jenoside, bakarwanya buriya bwicanyi, ntabwo bwari kubaho. Ubumwe rero bw'Abanyarwanda nyuma yo kubona ko busenyutse, ubutegetsi buriho, ngewe nkunda kwita ubutegetsi bw'abakoloni, ese koko bwaba buharanira ko bwa bumwe bubaho, Abanyarwanda bakaba bongera bakabana, ndetse nabo bakaza bakatwiyungaho, bakavuga bati rwose ntihangane, twateje intambara ariko intambara irabangiza, yangiza n'ibintu, ariko ubu noneho natwe turokotse iyo ntambara, tuje kubana namwe, ese dukora iki kugira ngo twubakane u Rwanda rwacu? Niko ubibona? Niba atari ko bimeze se hakorwa iki? Ni iki cyakorwa kugira ngo abo bonita abakoloni n'abo bacakara bongere bafata u Rwanda barugire u Rwanda nk'uko turuzi? Ijambo ni iryawe. Murakoze ijambo. Ibyo uvuga ko ubumwe bw'abantu bugasubirana, ntabwo mu byo FPR ishishikajwe nabyo ntabwo icyo kirimo. FPR gucikamo ibice kw'Abanyarwanda birayungukira, ni inyungu cyane kuri bo. Ni nayo mpamvu ari cyo kintu bashyira imbere, gutandukanya Abanyarwanda nibyo bibaha power. Urabona biriya bintu byo kuvuga ngo abantu bongere nsubira inyuma gato kuri Madamu Marie Jeanne, ibintu avuze uko Gatete Polycarpe yamushubije, buriya nicyo kikwereka ko ni hari ubumwe bw'Abanyarwanda bwapfiriye. Hari abaje bavuga bati turagiye twisubiza ubutegetsi, turi Abatutsi, tugomba kuyobora bari Abahutu uko byagenda kose. Bibuke kuko twabaga mu Rwanda twese twitwa Abahutu, kuko ngo twabanye nabo, ngo twavanze amaraso nabo, mbese nuko gahunda imeze. Ubwo Abahutu mvuga n'Abanyarwanda babaga mu Rwanda.
baraje bageze mu Rwanda barareba bafata babatutsi nabo bari bavuga bati bene wacu baraje ugiye kugira ingufu bantu b'abahutu za Gisenyi na Ruhengeri ntibazongera kutubaza ngo uzico ndico nabo baterura ibintu ako kanya binjira mu bugome bajya kwica abantu bajya kubahemukira no kubabwira ibintu batigeze babereka mu buzima babanagamo niho urwikeko rutangirira basanga umuntu atangiye gutinya mugenzi we kubera ko yamuhemukiye hari ruhande bakoze jenoside abo bahuye n'umututsi nawe abarakaye wacitse ku icumu akabara barakariye noneho nawe yagaruka agasanga wa muhutu warokotse abatutsi bamugambaniye urumva urwango deja rwamaze kuza urwo rwango ruza rero FPR y'ibibyungukiye kubera iki babantu babanaga barananiranywe nayiraje ije nk'iya gatatu iti ndi umuhuza itariko mureke tukore punguza tugabanya abahutu ni benshi iragiye za Gisenyi Ruhengerera bari marinze bambabarire nuko mbivuze nyine kuko ntabwo babicaga ntabwo kwica umuntu bibaho baragiye bararimarimye igihumeka cyose ndibuka ko nigeze kujya ku Gisenyi nsanga mu Rugerero harya hepfo hose umuntu kujya kumanuka hari bijya ku Gisenyi insina zose barazitemye ahantu hose urareba ugaturuka ukareba igihugu cyose ikintu cyose gihagaze baragitema ubwo niko n'abantu bari babishe rero kubwira urumva inkotanyi zo inyungu yazo nuko abanyarwanda babaga mu Rwanda ubwabo bananira bumwe bwabo bugasenyuka kugira ngo batazareba bari hamwe bagashyira ikibazo bafite bakishyira hamwe bakavuga batereka dukemura iki kibazo dusubirane bwa bumwe twahoranye yenda tunasabana imbabazi ko twaranahemukiranye ariko turebe uko ikibazo kiri turebera ikibazo mu mizi turebe udutera ibibazo noneho turebe n'uburyo twabikemura rero FPR yo rwose gitondo n'umugoroba za nama zidashira bazibara ukuntu abanyarwanda bari gutandukane ukuntu umwe ari burega undi umwe akavuga uyu undi nawe akavuga uyu bagatanga raporo ahandi ibintu mbega bivangavanze bitamenya ibyo ari byo ugasanga buri ufite icyo wavuze ku muntu nawe afite icyo yakuvuze kandi mwese murabishyira wa umukoroni rero w'icyo akora wowe aragukasa n'uyamukase wasigare hagati abo umwere ni ukuvuga ngo bo bahora bari victime abantu babere baje kurokora abantu badafite icyasha batisha abantu mbega bo ni abantu b'abacunguzi rero kuvuga ngo abanyarwanda bongere biyunge batarareba neza aho ibintu byapfiriye birakomeye birasaba ko abanyarwanda babaga mu Rwanda babanza bakareba ikibazo bafitanye icyo ari nibyo twarahemukiranye byo ni ukuri nta n'uwavuga ngo hahemutse abahutu gusa kuko igice cy'abahutu cyarimo interahamwe zarahemutse nibyo ariko dufitemo n'abahutu badutabaye batuhishe akagushyira no mu rwina akanagushyira ahantu azi wenyine nubwo bavuga ngo yahishaga umwe ngo akicisha undi ntabwo umuntu yabitindaho niba byarabaye ubwo barahemutse kuri urwo ruhande rwabo ariko noneho se iyo ntambara bavuga ko yari imaze kurangira yararangiye babandi bahemukiwe bo bitwara nabo bitwaye nabi ubwo rero nuvuga ngo bashyize hasi bavuga bati twese twarahemukiranye reka twe tubirenge ariko turebe noneho icyaduteje uyu mwiryane ni igiki se twagikemura dute abo bantu twabana nabo dute tubereke icyo dushaka nabo batubwira icyo bo bumva cyakorwa abanyarwanda bongere babumva ariko imico iratandukanye inyamaswa bazanye ntabwo twagiraga mbese baratuvangavanze ni ibintu mbega bisaba ko abantu babanza kwicara bakareba aho byapfiriye kandi nta handi byapfiriye hatari ku bantu baje babeshya bimwe bafite ibindi bibagenza urakoze cyane madamu Félicité Marie Jeanne madamu Félicité aravuga ati ubumwe bwacu bw'abanyarwanda buragoye ko bwakongera kugaruka mu gihe abanyarwanda batabanje gusubiza amaso inyuma ngo barebe ibibazo bahuye nabyo cyane cyane abahoze mu Rwanda hanyuma nibamara kubona ibyo bibazo
barebe n'ikibazo n'uwabizanye ari we abo baje bateye, hanyuma bashaka igisubizo, babone uwo bahanganye nawe, nibamara kumenya uwo bahanganye nawe babone kubona intsinzi. Akenshi iyo tubivuze ibyo bintu abantu baravuga ngo turimo turavangura, ngo turavangura abanyarwanda, ngo ku buryo ngo abo bavuye hanze bateye nabo ni abantu bari mu gihugu bari bafite uburenganzira bwo gutera no gushaka gusubira mu gihugu cyabo, ngo bari barabwiye ko cyuzuye nk'ikirahure cy'amazi igihugu cy'u Rwanda. Twavuga tuti se noneho ko mwarateye igihugu muragifashe, hanyuma se ni iki gituma noneho mukica abantu? Ni iki gituma imyanya yose myiza muyihariye? Ni iki gituma mugisenyera abantu nta ngurane mukabatwarira gakondo yabo ku mugaragaro ku manywa y'ihangu? Ni iki gituma mukoresha abantu buretwa ntimubishyure ntimubahembe? Ibyo byose bakavuga bati ni mu biceceke, ahubwo muvuge ko abanyarwanda bose muri rusange bafite ibibazo. Wowe ibyo bintu nk'umuntu mukuru ubibona ute? Inama watanga ni iyihe? Ese tuzigobotora aba bantu dute? Ese tuzunga ubumwe dute mu gihe abantu badashaka ko tuvuga ibibazo uko biri kandi atari twe twabiteye? Urakoze Jean Paul. Ngewe mu by'ukuri abavuga ibyo ni bamwe nyijisoma bakomeje ya gahunda yo gukomeza kudutanya. Ntabwo bashaka ko ibintu, ntibashaka kugira ngo bazagaragare ko ari bo mbarutso y'ikibazo mu by'ukuri. Icyo nicyo kintu cya mbere. Icya kabiri, bafite ubwoba bwo ku munsi abanyarwanda nibamara gusobanukirwa ukuri n'ikibazo mu by'ukuri uko cyaje n'uko giteye, bakabona ba nyirabayazana ba bantu bazagenda buheriheri. Kandi mu by'ukuri intego yabo ari nayo mpamvu bakomeje gutanya abantu, kugira ngo baravuga ngo diviser pour régner, nibyo bakomeza gushingiraho, niyo mpamvu ari byo bashyiramo imbaraga. Noneho twebwe tumaze gusobanukirwa, twabonye mu by'ukuri, tuzi neza uko umuntu nyamuntu abaho, agomba no kubana n'undi, babona dutangiye gutekereza uburyo bwo kugira ngo twongere twisuganye tube babandi, induru zikavuga bati reka muraca n'amacakubiri. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari amacakubiri, ahubwo baratinya ko kwa kuri kuzabagiraho ingaruka. Kandi koko no mu gifaransa baravuga ngo la vérité blesse. Ni icyo kibazo bifitiye, ni bwa butegetsi bafite ubwoba bwo kuzatakaza. Kandi abenshi n'ubwo Jean Paul nk'uko bivuga, abenshi bari hano hanze. Ukibaza rero ukuntu umuntu wahunze igihugu uvuga ko ari kurwanira uburenganzira bwe kubera ko yabuvukijwe, n'ubwo yari yarabuvukijwe na mbere akongera akabuvutswa. Ntabwo nk'icyo kibazo ushobora kukibasubiza, kukibabaza ngo bagusubize. Kubabaza muti ese ko warwanye uvuga ngo ikirahure wa mugani cyari cyaruzuye warabujijwe uburenganzira bwawe, wagera mu gihugu ukongera ugahunga, hari ubu noneho ubu nubuhe burenganzira uri kurwanira? Urarwanira uburenganzira mu by'ukuri wowe Jean Paul urwanira, nubwo nge Marie Jeanne ndwanira, nabo ngabo bazanye nabo bavuga ngo bari barahejejwe hanze, bakaba bari hanze. Mu by'ukuri ntabwo duhuje ikibazo. Yes. Ntabwo ikibazo tugihuje, ntabwo inyungu ari zimwe. Ari nayo mpamvu uyu munsi ubona abanyarwanda bananiwe kwishyira hamwe ngo bagire projet commun bahuriraho kugira ngo bazabashe kwigobotora cya gitugu kibatsikamiye barabacakara baje kuduhaka. Kubona badashaka kugusubiza mu by'ukuri ibintu inkotanyi zikora, nta tegeko na rimwe ribaho ryera ryirabura bakurikiza na rimwe, ariko bakurikiza ibyo bita amabwiriza atangwa ahantu hatazwi. Ziriya nzego zose ziriho z'igihugu, za ministeri, biriya bintu ni ibintu bya maonesho. Ni maonesho yo kwerekana ko igihugu gifite institution nk'ibindi bihugu, ariko mu by'ukuri dara pratique nta kintu na kimwe cyubahiriza, nta tegeko na rimwe bashingiraho. Ntabwo wambwira ko constitution y'igihugu bwayo hari ahantu handitse ngo umutungo w'umuntu ni ntavogera. Ibyo ntibyanditse mu itegeko nshinga. None si ubona leta ku manywa y'ihangu ifata abaturage ikabasenyera, Imana yanjye mva birenze ukwemera, ikabashyira hanze bakaba basanzaburi bare bituriye mu mazu yabo,
kandi ubundi leta mu nshingano zayo igomba no gutuza n'abadafite aho baba, none haba hafite ikabasenyera ikabashyira mu muhanda. Ubwo se wambwira ngo iyo ni leta? Wambwira ngo iyo ni leta? Ngo abo bantu bafite n'uburenganzira bwo kuba bahagararira igihugu? Njyewe mu by'ukuri nta legitimite ya FPR yo kuba ifite ubutegetsi, nta nimwe, nta kintu na kimwe kibaho uburenganzira bwo guhagararira abanyarwanda no kubayobora. Ari nayo mpamvu nyine bakoresha ziriya mbaraga z'umurengera, z'igitugu, zo kwica, zo kunyereza, zo kwambura, mbese kugira ngo bashobore gutegeka. Ni uko bazasigara ari agatsiko gafite byose, abandi bagasigara ari abaja bajya gusaba ibyo kurya. Niho u Rwanda rugeze, kandi babikoze, niyo politike yabo, ko babonye ibindi byose bidashoboka, baravuga bati reka dukenesha abantu kugeza ubwo bazajya barya ariko tubishatse. Noneho udashaka ko mutamika, uwo nguwo nzamwica, uwo nguwo azaba ndwanya, niwo mwanzi w'inkotanyi. Ni uko zibyumva, ngo niko zumva ko zizagumana ubutegetsi. Ariko abanyarwanda ni twebwe ubwacu tugomba guhaguruka, nk'uyu mwana w'umukobwa Idamange wahagurutse ati ibi ndabirambiwe, ibi bintu birakabije, ibi bintu ntibibaho. Uwo mwana nuko afite kubona no gusobanukirwa, kandi azi ko ubu igihugu kigomba kuyoborwa, arasobanukiwe mu by'ukuri. Inkotanyi rero nta kintu zizatugezaho, nta n'ikintu zizadufasha. N'aba bavandimwe bacu bakomeza kuturindagiza nyine batubwira ko mu by'ukuri badashaka kwicarana ngo tuvuge ibintu tubishyire hanze, ukuri kuvugishwe, ukuri kubahirizwe, kuko ni nako konyine kuzadukiza. Ariko igihe cyose bariho baratuboha, baraduheza mu bwoba, ariko nabo bafite ubuturusha mu by'ukuri, kuko bafite ubwoba bukabije kubera bazi ibyo bakoze. Mu by'ukuri rega barabizi, babicaho nkana. Ahubwo twebwe tugomba kubima amatwi, tukababwira tuti muhagarare, stop. Igihe kirageze ko muhagarara, ntacyo muzatugezaho, murakomeza kudusenya. Murakoze Jean Paul, ntabwo nzi ko birangiriza iby'inkotanyi n'abambari bazo, ni urukozasoni. Murakoze. tuzabikomeza ntabwo bihagaze, kuko wa mugani ntabwo umuntu ashaka kubivuga mu kiganiro cy'isaha imwe n'igice ngo abirangize, kuko ibintu bimaze imyaka 26. Njye nkunda gukurikirana cyane opposition iri hanze hano, nabo ngabo turimo kuvuga bavuga ko bahunze ubwo butegetsi, baje bazanye n'izo nkotanyi, baza bazikoreye. Uyu munsi ikintu gihari ni ukuduteranya. Uyu munsi ikintu gihari ni ukurwanya Kagame gusa, Kagame avemo, hanyuma twebwe twikomereze gahunda ya FPR nk'uko baje bayizanye. Niyo mpamvu uzasanga umunyarwanda wari mu gihugu yagerageje gukorana nabo, ikintu kirangira nawe yiswe interahamwe, rimwe na rimwe bakamurigisa, bakamugambanira. Ingero zirahari. Hanyuma ikindi, imishinga yose nk'uko babivugaga itegurirwa hamwe, yose ikaza kwisanga iri Kigali, abandi bashwanye, ibintu byasenyutse ku buryo projet imwe y'abanyarwanda usanga yarananiranye. Tugana ku musozo rero, Mwemayire, dufite ikibazo. Reka twemere ko abo baturutse hanze, yaba bari mu gihugu yaba n'abari hanze, batuvanga bagatuma tutabara. Ariko se abanyarwanda bari mu gihugu imbere wabikomojeho uvuga uti jenoside, bamwe kubera bashinjanyije, abandi bishe abandi, gutyo bituma ubwo bumwe butaboneka. Wababwira iki? Ni iyihe nama wabaha kugira ngo tugane ku musozo, buri wese agira icyo atahana, avuga ati ariko dore va ku giti jya ku muntu, dore ikibazo aho kiri naha, dore igisubizo ni iki. Nk'umuntu witegereje ibyo bintu, u Rwanda ukaburureba rufite imbere yawe n'amaso yawe, ubona abanyarwanda babangamiwe, abanyarwanda b'abacakara, abanyarwanda barimo kugaburirwa nk'abana b'impinja nk'uko Marie-Jeanne abitubwiye. Ni iki bakora, byagenda bite kugira ngo bave ku giti bajye ku muntu? Abazagambana ntibazabura, ariko byibura abo nakwita nyamwinshi, atari yayindi nk'uko babivuga bashaka kubyita, abanyarwanda muri rusange benshi
babashe gushyira hamwe, tubashe kurwanyiriza hamwe kariya agatsiko k'abakoloni kaje gukoloniza abanyarwanda, n'uyu munsi kakaba kakibafashe ku munigo. Ijambo ni iryawe. murakoze. Gufata ku munigo urebye niyo purpose, niyo mpamvu ni cyo kigendereka. Noneho kubera ko ibintu byose babifashe bakabishyira mu maboko yabo, kuko kubaho k'umuntu biterwa n'ibintu byinshi, hari ibyo ukeneye by'ibanze mu buzima. Ibyo rero nibyo bafashe byose barabihera, baherana akazi ahantu hose, baherana bizinesi, ikintu cyose uzabona ukazakibona ari uko hari uwuciyeho. Hari urugero rukomeye abantu bamwe batazi, muri kiriya gihugu nta kintu na kimwe cyera kirabura ushobora gukora udafite umusirikare uguhagarariye, kubera ko uzatangira ibi bipfe, nibitangira gupfa ngo ujye gushaka fandi. Uwa fande nawe nabona ari afandi mutoya azashaka fandi we wo hejuru kugira ngo wowe uzabashe kubaho. Ubwo ni ukuvuga ngo abo bantu ni inshingano zawe, uzagira icyo ubaha mu byo ufite. Mbese uri mu bucakara, uri mu buja burendetermine, utavuga ngo buzarangira bigenze gute. Bizinesi iyo ari yo yose uzakora hariya ugomba kuba ufite umuntu uguhagarariye, mbese ufite pare wa mugani kwa kundi babivuze. Yes. Ikindi gutandukanya abantu ni imwe mu maturufu akomeye cyane, akomeye utashobora no gukoraho. Icyo cyo baragishoboye, kuko iyo ufatiye abantu ukunda buryo bakoze ibyo ushaka. Abantu barabakenesheje, imirimo yose bayibavanamo, n'ubu usigaranye nta burenganzira ubufiteho. Iyo udafite uburenganzira no ku mutungo wawe bwite wishakiye, urabyumva ko nta kindi kintu ufiteho uburenganzira, n'ubuzima bwawe nta burenganzira ubufiteho. Ibyo rero bitera abantu bareba hafi gukeza ubutegetsi, avuga ati reka nemere ibyo banjyanamo kugira ngo wenda ingoma nziza izasange nkiriho. Sinzi ukuntu numvise babivuga gutya. Ni ukuvuga ngo abantu bareba hafi bahisemo gukeza FPR uko yaza kose. Iyo babwiye ngo musimbuke, ntibayibaza ngo dusimbuke kubera iki, baravuga ngo dusimbuke how high, ngo dusimbuke hareshya. Nta kundi gutekereza, n'aha hanze turabafite basanga kugira ngo amahoro yabo abeho, be kuba bahigwa na FPR, be kuba bakemera bakaba intore bari ahangaha. Baje bayihunze, ntiwamubwira ngo usubirayo ngo twemerere, ariko hanze ahangaha ni intore. Ni intore igamije iki mu byo? Igamije gusanga FPR bagakorana, yoroheye kugira ngo itamwica gusa. Ibyo gusa akaba ari cyo cyonyine gituma b'intore. Wakirirwa higa abandi. Ubundi ibice biri ahangaha ni bitatu. Hari igice cy'abo bantu bavuye hanze bafite gahunda yo gutegeka abasigaye bose. Hari igice cy'abahutu babaga mu Rwanda n'abatutsi babaga mu Rwanda. Aba bantu uko ari batatu bose barahemukirana. Ariko abahoze ari umwe bo bari bakwiriye gusubira bakabumva. Noneho bagafata deba, bagashyira ibintu ku meza, nabo bumva ko turimo kubavangura, bakaza bakatwereka ibyabo, noneho tukabiganiraho twese. Kavuga tutariko ibidukwiriye ni ibi ngibi namwe hano muraturengereye, tugashyira ku meza tukaganira. Ngira ngo ahubwo dukeneye indarusha. Nge mbona dukeneye indarusha niba izakorerwa Arusha, n'izakorerwa Nairobi, izakorerwa hariho hose. Ariko abanyarwanda bakeneye kwicara kandi bakabwizanya ukuri, kuko FPR yaje yica abantu, interahamwe zisha abantu, n'abatutsi bamwe baragambanye banicisha abandi, bicisha abantu bari b'abahutu batahutse, abarokotse se, abari basigaye aho bavuga bati ko ntisha abantu ndahunga iki. Hari abicishijwe n'abatutsi, hari abambuwe ibyabo n'abatutsi, hari ababeshewe muri gacaca bafunze. Ubwo rero ntabwo uruhande rw'abatutsi barokotse nge narugira urwera, ntabwo ari abera. Si bose, ariko bose siko ari abera. Hanyuma uruhande rw'abahutu harimo interahamwe, harimo abazi bikingiye ikibaba, hari abatashobora kuvuga ibyo zakoze, hariye byose. Ubwo ushatse kugira ngo ibintu byoroshye, ntabwo wagenda ureba individu, wafata ibice uko ari bitatu ukavuga uti mwa bice bitatu mwe, hari mwebwe mwavuye hanze mushaka gutaha, reka tubyemere ko ariko ko byari bimeze, nubwo tubizi ko atari byo. Hari namwe bo mu Rwanda bateranyije mukiyibagirwa, mukaryana, nimuze twicare hasi tuganire kuri ibi.
tukaba abanyakuri nka kuri abarundi babigenje. Abarundi rwose babishyira ku mugaragaro ko abahutu n'aba abatutsi n'aba turabigabana dutya nuko nguko ubwo niko bimeze. Natwe rero igihe tutaragera ku cyemezo cyo kubwizanya ukuri no gusabana imbabazi, ko njye simbona uruhande ruzasaba imbabazi n'utazazisaba. Impande zose ukoresha zose zigomba gusabana imbabazi. Ariko nimba ibyo byo kumvikana bidashoboka, igisubizo nge natanga nuko abahoze ari umwe ubwabo bakumvikana ko batanyijwe n'iriya gishigisha nyine. Bavuze ko warimo gishigisha atavuga. Iyo gishigisha nibayirebe bayibone nk'ikibazo, noneho umwe bavuga ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka, biyunge noneho bayivuga. Imbaraga nibamara kuzishyira hamwe bazabwira bari abantu nubwo bafite ubutegetsi bakagira ingufu n'amafaranga, birangira n'ubundi ari twe tubakorera. Ntabwo bazajya guhinga ngo bajye kwikorera imirimo yose. Imirimo mibi yose nitwe bayihariye abantu babaga mu Rwanda kugira ngo tubatunge tubakorere. Icyo gihe rero twishyize hamwe burya twanababwira tutari ko turabyanze. Burya indogobe iyo uyihekeshereje umwana, iyo uyihekesheje iraheka ikagenda rwose, ariko iyo uhekesheje umwana wayo ntivaho, ihagarara aho igeze. Ubwo rero natwe tubishatse twabakorera cyangwa tukabyanga. Icyo gihe hazamo noneho kuganira bakabona niba gukomeza kudutwara nk'abacakara genda bakaba bashyiramo nk'akantu k'umunzani basi. Ibintu by'aba bantu nta nubwo babona ukuntu bivuga, mbese ni amashitani gusa, nta n'ikindi kintu nabona mbwira. Murakoze cyane. Umunzani wo ntawe uzabona, ahubwo idamange niwe wabivuze. Yaravuze ati ubu ndarashe, ati ndarashe, ahasigaye ni ukurasa naho ubundi umunzani wo ntawo bazaduha tutawuharaniye. Ni revolisiyo nk'uko ubivuga, turabyemeranya njye nawe ko abanyarwanda bari mu gihugu bari basanzwe ari umwe, tuza guteranywa, tuza bamwe bagwa mu mutego FPR yateze wa jenoside, bica bagenzi babo, abandi nabo bagwa mu mutego wo gushinjanya no kurigisa abantu, abandi nabo bagwa mu mitego yo kugambanirana no guhemukira abo babanye, abavandimwe babo batagize n'ibibi bakora. Wigeze ubikomozaho uvuga uti hari abahutu baduhishe. Rwose ibyo ndabihamya 100%, nanjye ndi umwe muri abo ngabo wahishwe n'abo ngabo. Nubwo wenda umuntu yavuga ati bakomoka ku muhutu n'umututsi, ariko byimwe uko tubizi mu Kinyarwanda, umubyeyi w'umugabo niwe bitiriraga ubwoko. Ubwo rero abo bantu baranyakiriye, bankorera ibishoboka byose kurinda mpavuye. Imana yonyine niyo izabibahembera, kuko n'igihe byarangiye nkavuga nti ese nzajye kubashimira, barabyanze, baravuga bati ibyo twakoze twabikoreraga Imana n'ubuvandimwe n'urukundo, nk'uko nawe wabidukorera cyangwa wazabikorera umwana wanjye igihe yazaba ageze mu bibazo. Ubwo rero dufata urugero rwiza rw'abo bantu, abo bantu batijanditse muri ibyo bintu, kandi nanone na nyuma bakaza gukomeza guharanira ko abanyarwanda bagira ubumwe. Ubwo rero tugana ku musozo, ndeka ngende mbaha ijambo Madame Marie Jeanne, niwe mperaho ko nawe nahereyeho n'ubundi utangira. Nagira ngo niba hari ijambo ufite wageza ku banyarwanda dusoza iki kiganiro cyiza cyabaye cyiza cyane, umwanya n'uwawe. Urakoze Jean Paul. Mu gusoza iki kiganiro twavuze ku bumwe bw'abanyarwanda. None ngewe ijambo nsorezaho mu by'ukuri ni ijambo nshaka kubwira abanyarwanda bose. Noneho nabo bavuye hanze ntibibwire ngo turabavangura, kuko n'abanyarwanda bari mu gihugu, nubwo rwose bafite uruhare n'uyu munsi bataratinyuka kwatura ngo bavuge uruhare rwabo, ariko bamenye ko turuzi. Aba rero mbisabira uwo ari we wese, umunyarwanda uwo ari we wese, ari uwari mu gihugu ari n'uwari waturutse hanze, ko dushira amanga, dushira ubwoba, tugashira igishyika, hanyuma tukicara mu gacaca tugacoca amagambo. Nk'uko Felicite yabivuze ati ndabona hazabaho indarusha, abanyarwanda nibo bazagena iyarusha, ariko bigomba kubanza kuduturukamo. Tugomba kubanza kubyiyumvira, tukumva igikenewe. Mu by'ukuri
nubwo yenda ibyo byose bari bazi uko twari tubaye kuko hari abajyaga bava hanze bakaza gusura bene bo bagasubirayo. Ibyo rwose ntitubitindeho, barazaga ibyo na Kagame yajyaga ajya gusura nyirasenge Gicanda cyangwa nyina wabo simbizi Butare. Kwa Gicanda hari ahantu hagendwa n'abantu bose, n'izi Butare twajyaga tujya kuhanywa amata, Gicanda ntiyavanguraga. Ibyo rwose bazi uko twabanaga. Abo bose rero nibaze twongere twicarane twemere ukuri kurababaza kurarushya, ariko ni ngombwa, niko konyine kuzatubohora, niko konyine kuzatuma tugera kuri bwa bumwe dushaka. Nari nabwo Kizito yifuje kugeza ubwo abura ubuzima, akaba ari nabyo idamange ari kuzira, kuko yaharaniye ko abantu bose bagomba kubaho kimwe. Abantu bariho kimwe n'ubumwe burashoboka. Ibyo byose biratureba twese rwose, ntihazagire umunyarwanda nituya tuvuga ibintu byariho abo baturutse hanze ntibazumve ko tubavangura. Turabibabwira kugira ngo bamenye ko rwose tutigeze twishimira uko baje, kandi twe twarababonaga nk'abavandimwe, ariko bo ubwo buvandimwe ntabwo ari bwo bashatse, ahubwo bahisemo kudutanya no kuduteranya, bakarucagagura kugeza ubwo baduhindura abatindi, kugeza ubwo baduhindura abasabiriza abacakara tutarigeze tubibamo. Ntabwo ibyo bintu bamenye ko ari ibintu bidashobora kwihanganirwa n'umuntu wese utekereza. Kandi n'imyaka nubwo bavuga ngo bazategeka imyaka 400, bibuke ko n'ubutegetsi bwa mbere babubambuye. Ntabwo babubambuje imbunda, babubambuje revolution, babubambuje kwanga akarengane, babubambuje kwanga ikinyoma, n'ibindi bizashoboka. Bamenye ko revolution iri mu nzira, aho umunyarwanda wese ashaka kwishyira akizana, ashaka kubaho uko amategeko abimwemerera, atari uko amabwiriza bimwemereye. Murakoze, nta rindi jambo mfite nababwira. Ibindi yenda tuzakomeza, tuzagenda dushaka ibiganiro tuganiriza abanyarwanda kugira ngo twongere twubake ubumuntu bavandimwe. Ubumuntu ni nabwo butugejeje aha n'aha turi, tubeshejweho nuko twasanze abantu, ntabwo twasanze inyamaswa, kandi dufite uburenganzira bwose duhabwa n'amategeko nk'abene bihugu, nk'abaturage b'ibi bihugu twasanze. Ntabwo iyo tumenye itegeko ryawe rirakurengera, ugize uguhohotera ujya kurega ukarenganurwa, ntabwo ari uko ufite pare cyangwa marene ukujya kuguhakirwa ubuhara nk'akara. Murakoze, mugire ibihe byiza. Murakoze cyane ku nama nziza uhaye abanyarwanda. Ndizera ko bazumva, kandi ndizera ko bitaba amasigara cyicaro ngo bumve gusa hanyuma birangire. Bazakumva rwose bagahagurukira kwihweza wa mugani w'abarundi ibibazo dufite, ibibazo twahuye nabyo, kuko riga n'ibibazo uvuga n'ibibazo tuvuga ntabwo ari ibibazo twebwe twateje twese muri kiriya gihe. Ndatekereza ko twari dufite imyaka mike ku buryo umuntu atavuga ngo yagize n'uruhare muri ibyo bibazo. Ibi turimo kurwana nabyo ni ibibazo twasigiwe n'abandi, baba ababyeyi bacu, baba abavandimwe, baba abaturanyi. Twebwe turabyikoreye, turi kurwana nabyo, kandi atari mu by'ukuri nta ruhare twabigizemo. Ubwo rero numva ko bitatubera nka kamyoromorke idukurura idusubiza inyuma, ahubwo bitubere kamyoromorke idujyana imbere kugira ngo tubashe kumvikana no gukora ibyo abandi bananiwe gukora, ari byo byo kunga ubumwe. Tukabaza bariya abantu, se murifuza iki gihugu ko mwakibonye, ubutegetsi mukabubona, amazu mukubaka, amadege mukagura, imodoka nziza zihenze mukagura, ikindi kintu mwumva mwifuza ni iki kugira ngo mureke muduha amahoro natwe tube mu gihugu cyacu nk'uko ari gakondo yacu y'abadata n'abasogokuruza. Madamu Felicite, rero namwe umwanya n'uwanyu kugira ngo ugeze ku musozo w'ikiganiro icyo ijambo mwageneye abanyarwanda. Murakoze Jean Paul. Nsoza ngewe numva abanyarwanda babaga hanze nubwo bavuga ko iyo tuvuze gutya tuba tubavanyemo, ntabwo ari byo. Ibibera mu gihugu cyacu tubona nabo barabibona, ariko kuko bo bitabareba cyane, bitabafasheho, ntabwo badufasha kugira icyo tubivugaho. Twe turavuga bo bakatureba bakavuga bati ni ibyabo, ubundi ni n'interahamwe bishabana. Rero njye nasabaga abantu bavuye hanze adashyigikiye ibibi biri gukorerwa mu Rwanda, mu by'ukuri kwitandukanya nabyo, kuko revolution iraje
kandi izaza irebe uwacecetse nk'uwashyigikiye kuko niko bimeze iyo ucecetse ubundi silence nayo ubwayo ni igisubizo nimba babireba bakabireba bakicecekera turengana babibona ejo revolution ikazaba ntabwo bazavuga ko ibyabaga batabireba ngenda basaba kwitandukanya n'ibikibi byo byose amaso yabo barakibona nimba atakibona bafite ikibazo nicyo kintu nabasaba abanyarwanda bo ndabasaba kureba aho ikibazo cyaturutse bakagerageza kuba umwe nk'uko byahoze nubwo mbizi ko bikomeye ariko ukuri hafi nabi inshuti yawe ukabona nta kibazo mufitanye uzongeraho undi moyo batatu nge nuko numva abantu bagenda bakemura iki kibazo buhoro buhoro ariko umuntu uri kurebera ibi bintu ngo nuko we bitamureba yavuye hanze namushishikariza kwitandukanya nabyo hakiri kuko ejo hazaba hamureba ejo azahura n'ikibazo atatekerejeho abana batabagiriyeho inama asange yise victime kandi byabaye yarabireba nicyo nabasaba basoza kuvuga ngo ubumwe bwacu ni ikintu cy'agaciro kumva ko abantu bamwe bazagira abana bacakara barabishoboye umunsi ariko bashobora kutazabishobora bashatse batekereza imbere harenze ejo murakoze cyane ndabashimiye mwese ikiganiro kiza muhaye radiyo Ikamba n'abayikurikira n'abakunzi bayo reka dushimire abanyarwanda bari bakurikiye muri kano kanya ndetse n'abazumva iki kiganiro ibihe bizaza kandi turizera neza yuko umusanzu madamu Mwemayire madamu Marie Jeanne babahaye kubaka u Rwanda kubaka ubumwe bwacu kubaka imitima y'abanyarwanda kuyisana no gusana igihugu cyacu mwayumvise izo nama mwazumvise kandi muzazishyira mu bikorwa dufatanyije twese hamwe tuzatsinda mugire ibihe byiza rero nakagaruka ubwo naho ubutaha